abagore bangahe aho ko mugira ngo abagore ni amatungo. Umugore afite ubushobozi nawe bwo guhaha nashaka kuntunga ujye kubara ni warise soya gawe bitabashuka babira iko yabaye bitarya ntabwo arashaka. Ariko buriya ibintu by'uburinganire abantu barekrama urumva ibyo nabyo birimo byo bakoza muri responsibility kuko baravuga bati ngo mugomba ngo kutwimiriza imbere urumva ako bya bintu mwasabye bibakozeho ngo babimiriza imbere aha bagahita baguha ipiki igihe ujye gushaka ibirayi bya nimugoroba. Sinzi impamvu babivugaga bicaye mu rugo bari konsa abana aha umwana murya musiga umukamiye manuka ufata ipiki yego noneho bakababaza se ubundi basanzwe babimiriza inyuma agahita bitekereza akavuga ati ariko se ko ndi kumva hobby none ikibazo ni kimwe bigera ku bintu bisaba izindi nshingano umugore umugabo akabaza umugore ese nubuhe bwoko bw'umugabo wagushimisha abameze ati umugabo unyitaho umenyera buri kintu mu buryo bw'ubushobozi ati n'ibiki noneho umugore nawe yabaza umugabo ati nanjye ndashaka umugore wamenyera buri kintu mu buryo bw'ubushobozi ati ariko ntabwo uri umugabo ati ugomba kubusetsa ariko ati nawe ariko ubanza useka ushobora kubuganira none se kubera iki mushaka ko ibintu bimwe ngo ku ruhande rumwe turinganira ku rundi ntituringanire ntabwo bibaho biriya bintu niba hari ibintu abagore bikoreye muri Ukraine ejo bundi niwumvise sagari hari bari kuvuga ngo iby'uburinganire ngo n'ibiki byose ko nta muntu warekramye ngo ariko ngo ku rugamba ngo abagabo ngo ni benshi ngo ntabwo abagore ngo turiyo baba bati muze tujyeyo oya ahubwo n'umwe wagiyeyo agirwa intwari bakirwa bamuvuga ngo yagiye mu gisirikare ngo ndabaga none niba impamvu ni uko nyine mwabanje kudukandamiza murakabya ikibazo kiri he mwaradukandamije murakabya amafaranga mbwirwa musaba nayo ikindi gikurikiraho umugabo ajejwe kwita ku mugore murabyemera mwarabyanze nibyo mwarwanye twabyangiye hese ntabwo twabyanze ahubwo murashaka kwigenga ngo kandi ngo amategeko ngo murangana nimukajye mwumva ibintu by'uburinganire ngo mubyumve nabi icyagaragaye ni uko umugore yari yaracishijwe bugufi ko nta kintu ashoboye ubu bikaba bigaragara ko nshobora kurira igikwa si ibyo se none se nimubwira nimba umaze kumenya ko wajyayo mbese byo birakuryamisha tujyayo uryame biki ndaryama ujye kurira igikwa uyazane biki none se niba uzi ko tureshya kubera icyo wurira igikwa ukagaruka wiyemeye ariko ubundi njya ncyurira njya ncyurira nuko nyine mwajyaga muvuga ngo ntabwo twakibasha kucyurira komeza ujye kurira reka twigendere hariya ariko iyi ngingo y'ibiryo ndi kuvuga bya Ruboya Nkashama General Ruboya Nkashama guverineri militaire wa Ituri mwari mwumva abantu muri twirwaneho bataka abantu bo muri twirwaneho ngo barya ruzungu ayo nayo ni amakuru ruzungu ni muri twirwaneho inshuro nk'enye ku munsi twirwaneho na mayonezi barayirya impamo y'Imana muri twirwaneho amafi asize rega hari ibintu utagereranya ngo bikunde twirwaneho ni igisirikare kiri iwabo yego sibyo barwanira iwabo bari mu mitungo y'iwabo bafite abana babo bagiye hanze barimo bohereza za mayonezi naho umusirikare wa Kongo waje muri Ituri utegereje umusaruro uvuye kwa perezida Tshisekedi uza wagera kwa Justin ninde harya wa mugabo bagiye gufunga uyu bagiye gufunga umusatsi mwinshi wavuze ko azagenda akifatira perezida Paul Kagame we n'amaboko ngo rwa mikono sintuza se Mutamba ngazamufata rwa mikono muzafata perezida ariko azaba yacitse se harya wa wundi w'urukiko ninde azaba yamucitse nane mushinjacyaha mukuru azaba yabashije kumucika ngaho dufashe rero reka twihute uyu mugabo niwe ugiye kudusubiza ku bijyanye n'abanyekongo mu mboni z'abanyekongo Joseph Kabila ni muntu ku cyarigoma. Je suis à 7 km de Bukungu à un qu'on appelle Mission Akala. Et là je suis uyu munyamakuru yitwa Nzagi yabayeho umunyamakuru sinzi ubakora iki. Je suis à 7 km de Bukungu à un qu'on appelle Mission Akala. Et là je suis en train de faire l'inspection des voies navigables. Comme vous le savez, nous avons commencé un programme qui est le complément du programme des 145 territoires dans ces provinces oubliées, longtemps oubliées. D'ailleurs, l'homme qui fait trop de bruit à Goma là. D'ailleurs, l'homme qui fait le bruit. Ati uretse umuntu uri gusakuriza igoma umugabo uri gusakuriza igoma. C'est l'homme qui a fait 18 ans dans ce pays
ariko il y a des birasaba endroits ko birasaba ko mbanza no kubabwira ibyo yari ari kuvuga ati Okay. njyewe ubu ndi mu kazi ati ubu ngubu ndi mu birometero 7 uvuye sinzi igice yavagamo ati kandi ubu ngubu ndi kuzuza gahunda yanjye yo gusura ibice bigera ku 147 ati kugira ngo turebe inzira zaba nyabagendwa no kugira ngo abaturage batuye aha ngaha tuzajya dushobora kubageraho neza ati uve kuri uwo mugabo rero uriza gusakuriza za Goma ati ubu ngubu urigoma ni umuntu wayoboye imyaka 18 aha ngaha ashaka kumwumvisha yuko ibyo ari gukora w'imyaka 18 atashoboye kubikora akaba yarabikoze yego. Les coins de ces pays où les gens n'ont jamais vu les véhicules, les routes sont oubliées, il n'y a pas de voies navigables, ils n'ont aucune possibilité de pouvoir accéder. Mais je voudrais effectivement répondre aux questions des gens qui parlent par-ci par-là du discours de Kabila et de sa ati rero uwo mugabo ndi kubabwira niwe watumye hari ibice ubu ngubu muri Kongo abantu bakura bakagira imyaka ingahe batazi imodoka batarabonaho imodoka na rimwe urumva ati kubera yuko yakoze ku buryo ibyo bintu bitashoboka nta muhanda ntaki washoboraga kugerayo ati rero ndashaka kuboneraho gusubiza ibibazo by'abantu bari kwibaza ku magambo ari kuvugwa na Kabila komeza présence à Goma. Je voudrais bien profiter de ce moment pour leur dire qu'il n'y a pas un grand témoin oculaire de ce qu'il a fait comme moi. Le 13 août 2013, j'ai été arrêté après une émission à la radio de Magloire Palouk pour avoir dit que le FRDC et le M23 avaient un seul commandant qui s'appelait Joseph Kabila. Okay. Ati njyewe rero mboneyeho kubwira abo bantu bose bari kwibaza ku magambo ya Joseph Kabila cyangwa se uko bagomba kumufata ati ndumwe mu bantu bari kuvuga ibintu biboneye n'amaso yabo ati ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 8 muri 2013 natawe mu mvuto ndafungwa nyuma yo gukora ikiganiro kuri radio mvuga ko FRDC na M23 bafite umugaba mukuru umwe bahuriye kuri komanda umwe. On m'a condamné à 3 ans de prison pour faux bruit. Ati icyo gihe nyine baravuze bati uri gusakuza iyabahanda bankubita kuvuza iyabahanda uri kuvuza iyabahanda mu bintu bidasobanutse bankubita imyaka 3 kubera ko navuze ngo M23 na FRDC byose biyobowe na Kabila umugaba wabyo n'umwe yego. Je crois qu'aujourd'hui les juges qui m'ont condamné se rendent compte que j'avais raison. Ataka kanya ndibwira yuko abacamanza banciriye urubanza bakanamfunga bari kubona ibimenyetso by'uko nari mfite ukuri. C'est effectivement lui qui était déjà à cet temps-là le commandant du M23 et au même moment le commandant de FRDC. Ati abantu rero baribwira yuko niba babona na Kabila na M23 aka kanya bakibwira ko aribwo bitangiye kuva icyo gihe yari komanda wa M23 kugeza n'aka kanya kandi nawe wari uyoboye FARDC. Par cette duplicité qui a duré plus de 18 ans, il a réussi à faire filtrer notre armée de bout à bout, de telle manière que nous sommes incapables de gagner la guerre. Ati rero iyo duplicité cyangwa se ayo masura abiri yari afite ko kwiyoberanya yari afite byamaze imyaka 18 byamushoboje kuba yarazanye intasi buhoro buhoro mu gisirikare cyacu ku buryo kugeza aka kanya ntabwo FRDC ishobora gutsinda urugamba nta ntambara nimwe FRDC yatsinda kubera ko yavangiwe imyaka 18 ivangirwa n'abantu ba Kabila. Il est allé trop loin puisque dans les récents affrontements, il appelait individuellement des officiers qui lui sont encore fidèles pour qu'ils puissent saboter les efforts du chef de l'État, notamment en abandonnant des villages tout entiers et des villes entre les mains des rebelles. Ati muri iyi minsi noneho yagiye kure arakabya ku buryo yihamagariraga abakomanda abayobozi b'ingabo mu bice bimwe na bimwe bari bakimwumva akabasaba ko bivanga mu migambi n'imipango ya perezida uriho ubu ngubu agategeka ko akababwira ko bagomba kurekura
ibice bimwe na bimwe bari barinze ngo kugira ngo M23 ihafate bitagoranye. Donc depuis longtemps, la rébellion du M23 a comme commandant suprême Joseph Kabila. Ati rero mu magambo makeya kuva na kera mu bimenye yuko M23 yari ifite boss wayo bukuru witwa Joseph Kabila. Nanga voulait devenir président de l'AFC. Kabila a dit non, tu ne peux pas devenir président, tu vas être seulement coordonnateur. Puisque quand tu auras pris Kalemi, moi-même le président, je viendrai pour prendre ma place. Ati ibintu byari byarizweho kuko nka Nanga yabwiye Kabila ko ashaka kuba perezida wa AFC. Perezida Joseph aramubwira ati oya, ati wowe uzaba coordinateur gusa. Ati kuko numara gufata Kalemi nzahita nza uwo mwanya wa perezida ugumisha uri mu busa kuko ufite nyirawo ari we nge. En fait, depuis que cette guerre a commencé, il n'y a que lui qui la commande, il n'y a que lui qui la finance. On ne peut pas cacher des choses. Les chefs de l'État, à les nommer, les gens avaient dit qu'ils n'avaient pas raison, mais aujourd'hui, les faits nous donnent raison. Il est allé à Goma pour prendre lui-même le commandement de cette guerre et il a un seul objectif. Il veut à tout prix prendre le Katanga et s'arrêter au Katanga puisqu'il est passionné depuis trop longtemps par l'idée de la balkanisation. Ati rero kuva na kera rwose iyi ntambara mu bimenye ko yayobowe cyangwa se amategeko yayitanzwemo yose ku ruhande rwa M23 byakorwaga na Joseph Kabila. Ati kandi afite yagiye igoma noneho kugira ngo yisubize umwanya we w'ubuyobozi, afate noneho komandoma neza ya rebellion cyangwa se yabigumuye. Ati kandi gahunda afite niyo gufata Katanga, yagera Katanga kahahagarara kubera yuko ngo kuva kera anyotewe cyane n'igitekerezo cya balkanisation, ni ukuvuga ngo kwiyomora, gufata ahantu ukahagira ingarigari yawe ukagendera ku mategeko n'amabwiriza yawe byihariye bitagendeye ku buyobozi bw'igihugu muri rusange. Mais c'est très triste, c'est très triste. Je voudrais aussi d'ailleurs, pour ceux qui ne le savent pas, toutes ces fameuses guerres qu'il a soi-disant menées contre l'M23, elles n'ont jamais été menées. Nous avons été menés sur toutes les batailles, et même quand Mamadou Ndala, notre oncle de Wamba, et le général Baouma, notre ongle aussi de Isangi, lorsqu'ils ont décidé de mettre fin à cette guerre, ils ont fermé leur téléphone. Ati nizo ntambara umuntu yivugisha ngo yararwanye, reka mbibabwire ku bantu batari babizi, ntabwo Kabila yigeze zirwana intambara zo kurwanya M23 muri 2013. Ati kuko hari Bauma, amazina ntavuze Colonel Mamadou Ndala, Bauma na Bauma. Ati abo ngabo nibo bageze aho baravuga batari ko amategeko turi guhabwa ahabanye n'ibyo twakabaye dukora hano kuri tere. Ati kugira ngo bahashye mu 23 byabaye ngombwa ko bazimya telefone kugira ngo batongera kumva amategeko ya Kabila. Kabila ne savait pas les atteindre, mais à la fin vous savez ce qu'il en a fait. Il a tué Mamadou Ndala, il a tué aussi le général Bauma. Ati ntabwo Kabila yashakaga ko bataka M23, atari ko nyuma yo kubona yuko babirangije, ati muzi ibyo yakoze. Ati uwo Mamadou Ndala ukomeye cyane hano muri Este baramuzi. Yego, Mamadou Ndala nuriya Mamadou Ndala, andika Colonel Mamadou Ndala, uramubona ni umutipe warwanaga cyane, niwe watumye bavuga ko ariwe watumye 23 itsindwa muri 2013. Yego, urumva ko yicwa muri 2014 bamuguze amadolari 30,000. Nibyo rero uyu nguyu ari kuvuga ati Mamadou Ndala nibyo yazize kubera ko yirukanye mu 23 yakuyeho telefone yanga kumva amabwiriza ya Kabila, urumva, ndetse n'uwo Baoma nawe baje kumwica nyuma. Et aujourd'hui, lorsqu'il parle du Congo oriental, vouloir se porte-parole de Baswahili, je voudrais bien vous dire que lui n'a jamais été porte-parole de Baswahili. Il n'est pas digne de l'être.
ati kandi noneho mbabwire ngo iyo avuze ngo Congo Oriental cyangwa se Congo y'abaswahili akigira nk'umuvugizi wabo uriya Mamadou Ndala sura ya kazi uyu nguyu afite kabisa. n'ubu ngubu abanyekongo nyine bakibona Kabila aje baravuze bati nk'ubu wazura Ndala yavuga ko yarwanaga n'iki birirwa bamwoshya ngo ataka hariya nawe akajyayo ubu wamugarura kandi wabimubwiraga ninde ni Joseph Kabila ubu wamugarura yavuga iki rero hano aravuga ati ibyo byo kwigira ngo umuvugizi w'abaswahili ati nabyo si byo kuko nta nubwo bikwiriye kuko aba bose bapfuye ni abaswahili. Mamadou Ndala c'était Mswahili. Ndala yari umuswahili. Baouma l'était aussi. Baouma nawe yari umuswahili. Et même lorsque Katumbi a voulu devenir candidat président de la République, qui l'a empêché de devenir candidat? C'est lui-même. Ati noneho niba avugira abaswahili ubwo Katumbi yashakaga kuba perezida wa Repubulika ninde wamuhagaritse ninde wamusopanyirije ati wese si umuswahili kandi ni Kabila wamwangiye. C'est pour vous dire qu'il ne peut pas prétendre que c'est lui qui est le porte-parole de Baswahili. Je voudrais d'ailleurs à cette occasion demander à mon frère Mbusa Nyamwisi. Mbusa Nyamwisi ari gomu bunona. Abibonye. Nona ho barahara ari gomu. Okay. Que nous nuwo muri IDPS ni mupampe wa Kisekedi cyane. Ici nous sommes un peuple noble. Un peuple respectable. Ati rero mboneyeho kubabwira n'uwo Mbusa Nyamwisi mon frère ati rwose mubimenye neza aka kanya turi abaturage bihagazeho turi abaturage biyubashye. Un peuple respecté. Je sais qu'il n'est pas encore allé trop loin. Je voudrais vraiment lui demander d'arrêter d'appuyer Kabila. Kabila le trompe. C'est qu'il ati wowe Mbusa Nyamwisi rwose nakubwira wowe nturagera kure nturakora amabara menshi ariko nawe ntukagwe mu mutego wa Kabila kuko Kabila ari kugushuka. Lui a fait avant-hier, il le lui fera encore aujourd'hui. C'est un ennemi de la République, il faut le traiter comme tel. Tous ceux qui sont en train de prétendre qu'il va les aider, je crois qu'ils se trompent. Ati rero mbabwire neza neza uwo mugabo muri gukurikira yatweretse neza yuko ibyo yakoze mu 2013 yakongera akabikora n'ubu ngubu ati kandi abo bantu mwese muri gutekereza ko ari kubabwira ko ngo azabafasha mu bimenye rwose muri kwibeshya. Gatumugarukirizaho atayicumurye. Ni hatari. Gatumugarukiriza atayicumurye. Uyu rero yaje akubitira mu mavi. Ariko ibintu avuga ariko subizamo ibibazo Derek yari ari kubaza cyagiye n'undi natwe tudafite ubumenyi ati ni gute oya Derek we yarari sinibuka ukuntu nibazaga umuntu warashe M23 yego ubu none M23 iramubona kure mu 23 ndibuka ko nicaye ngaho uri kuvuga ngo Kinshasa ngo yarashe ba Makenga ngo bande ndavuga ni ndi kubwira yuko yaragambiriye kubarasa yarabarashe ko yabarashera yarabarashe uyu nawe ari kuvugira mu marangamutima y'abakinshasa none se Baoma ariko icyo nikuriyemo Kabila so mwizeye mu Kinshasa hari umwizerwa mu Rwanda mu Rwanda fone wo mfita bya bindi Dejo wundi yatwiyamye avuga ati naramubwiye ndetse kizi inzobera ati vana inzobera soka nizo nzobere zawe ariko nuko nabivuze mukavuga ngo iki naho niba yaritabiriye umuhango w'irahira rya Perezida Trump tukaba turimo kumubonana ububasha tutazi aho akura tutazi n'uwo umuhaye ako se buri twarangiza none se M23 imukeneyeho iki ubundi ni icyo afite ubwo ni wikikeneye ubabwirwa ni iki se uyu ni wikikeneyeho ahubwo bya bindi 23 bahora bayibyinagira buri wese uko abonye uyu wese nguwo nderero ese aka kanyubwa amagambo y'uyu mutipe Muhindo Nzangi ubwo muyatereye iyo hiri kandi ariyo turiho none se mutangiye kuvuga ngo Kabila ngo akeneye mu 23 gute kandi uyu nguyu ari kuvuga ati niye ni komanda supreme abakeneye iki yavuze yuko nyine nibyo navugaga nibyo navugaga abakeneye iki iyo biza kuba atari ukuvuga ngo M23 hari abantu bagiye iyo ngiyo baragaruka baraza bakajya bivugira ibyo bashatse kuri yo ntabwo yakabaye imwemera hari ibintu abantu batinye kuvuga cyangwa se iki ariko ujye ubimenya wowe ntwaro bitubwira meno niba naza basanga wagiye ntimunazi n'ibyo ari byo bitubwire kandi tubwiye ko ibyo abantu batinye ibiganiro byose nuko bizajya birangira noneho rero nzabivuga ejo
maze ndari terezo bivuge ariko usiko bamufasha kumurwa terezo ni bitubwire ukuri terezo Wowe bamufashe kumurwa rivuge mujye bakurike mutandukanya iyo igisirikari ari igisirikari hari abakomanda urumva ni nabo tujya kubona niba habaye gutsinda cyangwa gutsindwa nibo bashimwa cyangwa se bakagawa hanyuma se nyine domaho urutoki uzamenye ngo uko gutsinda cyangwa gutsindwa biba byakozwe n'abandi bishatse kuvuga bya bindi ntuza yavugaga uyu nzara rejima niba igizwe n'abantu 1,300 ruboyi n'abandi. ese koko urumva? reba ibibazo ruboyi ari gutaka babizi ko bari ku rugamba ni gute ibintu bitaba Urumva? bipanze koko ibyo bintu rero iyo ubirebyeho neza Ibintu biba bipanze usanga niba nkubwira ngo Kabila ntabwo yarashe runaka jya umenya ko ubwo natandukanye Ntibagombaga. mu gisirikare Uwakoze ikosa. harimo abakuru harimo n'abajya kuri gukora akazi ni ukuvuga kandi harimo Uri bukoze- abarahiriye kuba ibitambo iminota iragize bajye ngiye babitamba gufata. rero ejo no nari ngiye kuvuga ngo ni Kasitari wabivuze ntabwo ari we n'undi muntu twaganiraga aravuga ati iyo urebye neza ubona Kinshasa ahubwo ari yirwana intambara yo kugira ngo abantu bo muri este bitanyure ubona ari yishyiramo imbaraga ngo bitanyure ariko Urabona n'ubundi atari- nkaba atari reba nyine perezida uriya ruboya Kinshasa nyine ahubwo. ibyo arimo kuvuga ati turi ku rugamba ariko nta ubundi biryo nta miti perezida yari yasura bariya bantu hehe se yari yahagera Ese reka uri twigendere kumva- iminota y'abandi uri kumva yavuze. abantu bazi reka ibyo dutahe barimo oya wamaze urabivuga kandi dore ibiganiro